Reka twongere kubaha ikaze kandi tuyifurize kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeze kubara namwe inshuti bakundwa ba KG Pro TV n'amakuru y'imikino tuje kubagezaho agezwe hano iwacu mu Rwanda tugiye kwibona ndetse tunatinde muri Rayon Sports ni muri gikundiro isaro ry'Inyanza urivuge uko ushaka cyangwa se uyite uko ushaka bigendanye n'izina rikuryohera ni umukino wabaye ku munsi w'ejo hari ku munsi w'igikundiro ni ku munsi wo kwa gatandatu ku itariki ya gatatu kwezi kwa munane umwaka n'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane ekipe Rayon Sports yatsinzwe na Azam igitego kimwe ku busa ibyo ntabwo bikiri inkuru ahubwo ikiri inkuru ni what next niki cyakurikiyeho tugiye kurebera hamwe akayabo k'amafaranga kasaruwe kuri uyu mukino kuri gikundiro day na amafaranga atandukanye n'izindi Rayon Day zabayeho zabereye kuri Kigali Pere Just turabibazaniye tujye kuba tubavira muzindi muzingo none tubabwire ngo ese aya mafaranga Rayon Sports bigendanye n'ubushobozi ifite bukeya igiye kuyakoza iki igiye kuyakemuza ibihe bibazo ibyo byose turabifite gatanu kuri gatanu muri dosiye ndende dufite imbere yacu akayabo rwose Rayon Sports yaragasaruye kuko nta gihe Rayon Sports yigoze ikorera Rayon Sports kuri Kigali Pere ngo ikuremo amafaranga nkaho yakuyemo ononaha Turaza kurebera hamwe ibitekerezo by'abakunzi ba Rayon Sports uko bakiye iyi nsinzwi kuri Rayon Day ndetse bakaza kuba batwarwa igikombe kitiriwe ChopLife. Byose ndaza kuba mbibagezeho gatanu kuri gatanu ndetse tuze kurebera hamwe se kuri Rayon Sports yatsinzwe. Tukabona ko imibare itwereka ko Rayon Sports yari yarushije Azam muri possession cyangwa se mu bigendanye no kwiharira umupira. Ese Rayon Sports yaba yarazize iki? Byose tugiye kubirebera hamwe gatanu kuri gatanu. Rero twerekeza ku ngingo igendanye n'amafaranga Rayon Sports yakuye kuri Rayon Day. Reka nkubwire ko Rayon Sports yagize ngutya igatsindwa igitego kimwe ku busa. Igitego cyatsinzwe na Rusaju Erukanga mwayikenda ku munota wa 60 w'umukino. Nicyo cyaje gutuma Rayon Sports itsindwa uyu mukino kabisa nicyo cyaje gutuma Rayon Sports itakaza amanota kuko Rayon Sports yagwanye no kugombora iki gitego ariko ibintu biza kwanga biragurana ntiyakigombora Rayon Sports nyuma yo gutsindwa igitego kimwe ku busa abakunzi bamurira batanze ibitekerezo bigiye bitandukanye nawe uraza kudureza ibitekerezo byawe hasi muri comment hano kuri KG Pro TV turabisoma hari uwagize uti twakinye neza pe niko uyu muvandimwe yagize ngati ndetse twahushije amahirwe ngo mudushakire nimero 9 ucaracara imbere y'izamu ekipe tuzazimara uyu nayo yagize ati timu mwakinye neza cyane ekipe iratanga icyizere undi yagize ati mwagerageje ngati mwagerageje umupira wagendaga undi nawe navuga ati harabura automatism ntaho dufite ati ntabwo dufite ati ntabwo dufite equipe nziza pe so far so good undi naravuga ati umutoza akeneye kuganiriza abadefanseri kubera ko ibitego byose dutsinzwe bijya gusa ubona ko akenshi usanga defense bahengamiye uruhande rumwe naho umwataka wa opponent agasabira imipira inyuma yabo batamubonye maze agatsinda murebe ni musanze the same case cyangwa se nyine murebe ni musanze ibibazo birasa nyine urero yagize ati byari byiza pe twakinye neza gusa turabura nimero 9 utazuyaza imbere y'izamu so ibi ni bitekerezo by'abakunzi bamurira ntabwo ari amaranga mutima yacu nka KG Pro TV undi nayo yagize ati so far good nubwo dutsinzwe ariko turishimye kuko tubonye kipe ikina mukomerezaho next season tubari inyuma nkuko bisanzwe undi yagize ati karibuni tena
igitekerezo cye ntabwo ndi bugisome ubwo hari impamvu undi yagize ati Rio Sport ifite ball possession ndetse no kuba abanyi buri wese azi move za mugenzi we ahubwo ikibura ni to pick yanditse ngo to pick kandi ni topico number 9 nyine striker number 9 cyangwa se tipic number 9 ndetse na nimero zirindwi ufite speed ndetse nta dribble ushobora no gutsinda ibitego ubundi haba muri defense midfield ho hameze fresh kandi cyane ikibuga nabo bakinyi babiri ubundi tugatwara Rwanda Premier League nyine yavugaga rutayizamu nimero 9 ndetse na nimero 7 gusa nabo hari nabo barasho so reka ibitekerezo tubisoreze ahangaha uko twebwe twerekeze ese imibare iratangaza iki possession ya Rio Sport ndetse na azamu byari bimeze bite wabonaga ko Rio Sport yari hejuru ya azamu reka dutangirira ahangaha Rio Sport yateye shot on target enye azamu itera shot on target ebyiri imwe yavuyemo igitego naho amashoti yaciye iruhande rw'izamu cyangwa se atagiye mu izamu Rio Sport yateye menshi kurusha azamu Rio Sport yateye 5 azamu itera imwe koruneri zirindwi za Rio Sport kurenye za azamu amakosa ni 13 Rio Sport yakoze amakosa menshi ku 10 ya azamu offside cyangwa se kurarira ni 3 ka Rio Sport na 3 ka azamu amakarita y'umuhondo azamu yabonye amakarita menshi kurusha Rio Sport kuko Rio Sport yabonye ikarita imwe mu gihe azamu yabonye amakarita ane y'umuhondo nta karita y'umutuku yabonetse muri uyu mukino Rio Sport possession cyangwa se kwiharira umupira yarushaga cyane ekipe ya azamu kuko Rio Sport yayirushije 8% kwiharira umupira Rio Sport yari ifite 54% naho azamu ifite 46% uribaza ngo igitego kiboneka gite kuri ekipe yakurushije ngurye ndagira ngo nkubwire ko umupira nabwo igisobanuro cya resita cyangwa se igisobanuro cy'uburyohe bwa football ari kuriya uza ukavuga ngo sofa ushobora kuba ufite ekipe nziza ushobora kwiharira umupira nkangurikira Rio Sport yabigenjeje ariko igisobanuro cya football igisobanuro cy'umupira ni igitego ni igitego nicyo azamu yakoze ku munota 63 w'umukino so ni ngutyo bimeze nge nyimira tuzo kugaruka n'andi makuru ari buze kubagezweho mu kandi kanya kari imbere ariko mbere yuko dusoza amakuru yacu reka tubanze twerekeze kuri iyi ngingo iremereye cyane impamvu mvuze ngo turi buze kugaruka mu makuru yacu ari buze kubagaruka imbere niho turugaruke mu busesenguzi bwimbitse haba kuri iyi ekipe ya Rio Sport ndetse n'andi makipe akina Rwanda Premier League ariko tugiye noneho kwicara turebere hamwe miliyoni zavuye kuri Rio de abantu barenga 10,000 nibo bari muri Kigali pere Rio de zose zabire muri Kigali pere ntagiye Rio Sport yigeze saruramo miliyoni zirenze 70 zari hagati ya 65 ndetse na hagati ya 63 ndetse na 65 niko byari bimeze byari hagati aho ngaho ubu ngubu biri transfera kuko Rio Sport yasaruye miliyoni 75,000 by'amafaranga y'u Rwanda niyo bakuye muri Rio de bira byose mubona aba acrobat music band musician o performer cyangwa se abanyamuziki ba performance ndetse n'aba DJ aba disc bana abo bose bishyuwe n'uruganda rwa Skol binyuzwe mu kinyobwa cya Skol Lager ndetse na kompanyi ya Chop Life kuko n'igikombe cyatanzwe cyitiriwe Chop Life icyo ntabashije kumenya yuko izi miliyoni 75,000 zatangajwe nimba havuyemo pourcentage z'umujyi wa Kigali gusa koko nimba havuyemo pourcentage y'umujyi wa Kigali Rio Sport yabara amafaranga afatika biteganyijwe gute rero ngo Rio Sport iteganyije ko yafatamo amafaranga ibereyemo abakinnyi bagifitiye ibirarane ikaba yabahemba none ikavuga ati dufite izindi payroll z'amezi abiri byibuze ari buze kuza turaba tumeze neza cyane
mu gihe tutegereje amafaranga ashobora kuva mu bandi bafatanya ibikorwa ndetse n'ahandi henshi hagiye atandukanye. So nicyo ngicyo Rayon Sports iri kubara miliyoni 77,500 niyo yavuye kuri Rayon Sports. Abantu barenga 10,000 bari muri Kigali Pele bari baryohewe ku rwego rwo hejuru. Rayon Sports iza kwakirira Rayon Day cyangwa se gukora ibirori byo bya Rayon Day kuri International Stadium Amahoro. Yari gusarura hafi miliyoni 200,000 yakoramo ibigenda kuri stade, ugasanga ibonye nka miliyoni 130 ndetse n'150. Rayon Sports rero ni ukuvuga ngo mu mibare yoroshye yasaruye 1/2 yayo yari gusarura iyiza gukora ibirori byayo kuri Kigali Pele Stade Ikuzo, plutôt muri Stade Amahoro Stade Ikuzo. Ayo niyo mafaranga Rayon Sports yakuye kuri Rayon Day. Ibindi nyemerera tuze kubiharira undi mwanya ubuze kugenda ukurikira mu ngingo zigiye zitandukanye z'amakuru turibuze kugenda dutegura. Mukomeze mugire ibihe byiza. Iyi ni KG Pro TV, turabashimiye cyane.